Ibyo wapi? Ubwo ni ugusogongera mbese. Reka nabyo ntabwo. None si mabu. Mabu. Oui. Abantu bino ni Ubwo beza. ndagarutse ndagushaka. Ndakubura mbura ahantu kati. Abantu bino ni beza pe. Barakugaburiye se? Hano aramanura rwose. Ibi si ni ibiryo? Cyane. Oya ntabwo ari ngombwa nkunkoreshe. Aho nje ndazengurutse ndagushatse. Ndagutiza se? Ariko ndi kubona wewe baguhaye. Mbese abantu binaha mugendana amafuka mu mifuka. Ubwo ubwo wazigikanya. Nubwo ziwazigikanya ukagira ngo urarishe. Yose. Ubwo nk'umuntu bagiye guteka agateka agasugamo amagufa azi ko umuntu ashobora kuza hano kuri abo bantu ni abantu beza disi. Ntuzi wahise ujyayo? Nigutegereje nkakubura. Ubwo amasaha 2 3 wazi ko wagira ngo wari wigiye muri gahunda zawe. Wagira ngo ntabwo ugenda rumwe pe. Ntabwo wari ushonje. Yamaze kurya? Dore ni inzoga bampaye dore akunge rwose nako usomesha. Izi zose bazinzaniye n'izanjye. Aba bantu ni abantu beza mana byandenze nyine pe byandenze. Siko mbona ugira ngo abantu bagukunde batanakuzi bakunde gutya gusa bagukunde. Ari igitangaza. Iwacu mu mujyi ibyo ntabwo bibaho rwose pe. Ntabwo bijya bibaho. Yewe ntiwapfa no kubona umuntu uguhaye amazi gutyo cyenyege. Byaba byagenze bite? Somesha rwose. Nkutubona naho ukuntu tubayeho. Ni byiza pe. Nk'abazungu. Cyane. Ibi rero. Nta busambo nta mutima mubi. Ibi ni uguhora bijya kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Urye. Ndahageze. Nsanga ibiryo biri gutogota rero baratetse ntiwareba badani amanyanya amanyama amasosi tomate. Nagace. Noneho ndangije ntuwiwanje ari hehe. Bati he. Bati wiwa basituramuhetse barantutse barapfunyikira. Kwaruka ibitutsi biticaga. Ubu nje hanje haba hamaze kumera n'ibyatsi. Biri hehe ibyo byatsi? Umva mbese ndi kukubwira ngo ibitutsi ntabwo byicaga ntabwo wumva. Naho rero unese nibyo bitumye uzi inzira yose uri koza wokeye. Ubundi aho ngiye kucyara ujyayo utambwiye. Ahantu hose ngiye si ngombwa ko nkubwira. Ubutumwa kwanje nawe byo kutavanga ingendo zanje nawe nibyo kuvanga. Kabiri kangahe saho ngiye nkubwiraga. Ariko agomba kuja kumbwira ko aho nakubwira mba nambaye data. Ndakubwira telefone yanjye niyo mpamvu mugiye gukiniraho imikino zanyu. Aho yizehe imikino ndagukinaho niba nte telefone ati mvugane n'uyu muntu kumuhereza telefone akavugana nawe nibindi bindi. Ndakubwira ngo rero guhera uyu munsi ntuzongera kuvugishiza kuri telefone yanje. Nanjye ndayifite. Ahubwo agashiho ufite nakamenya. Nakahe? Simwagiye muragabanya indara. Ariko sindagabanya inda kubera. Wajya uragabanya inda ukamenya kukuze koko. Wamenye ibyawe. Ariko mama wamenye ibyawe. Nje ndakubwiye ngo ntanda nari mfite niwe waraye nje gushaka. Kandi ikintu nanjye gushakira kugeza ubwo nta rwari wakimenye. Dore ya ngurube yavuyemo. Ngo ngwiki? Ingurube yavuyemo nyine. Si ubundi wahoze. Ujye uyisubizemo. Nje gisubizemo si ndi umugabo. Ariko kuki umuntu aba umuntu ndakubwira wagiye gushaka umugabo wawe aho wari wamuragije. Umva mbese. Ni isoni. Singaho umva ukuntu wangaruka. Ariko oya reka nkubaze kuko ubu nawe uracyari gategwa ngo ndukangurije ibyombo. Ariko si bitabyawe urukuntu ibyo bitutsi gutyo rukumbwirira mu migani ko ntamenyeye kumvira mu migani wa mugabo we. Niba njye kugushaka nari ngututse. Humura buri gahumura kose naho karyohaga. Ubu wari uri kwagerwa wari wahakura iki koko. Wajya uramenya ubwenge. Ni weho nari nje gushaka. Nta hari nje waruje gushaka. Ukabiri kangahe ngenda nterebuka ukaza kunshaka. None se ko narinze aho ugiye ko telefone isonye ugatirikana ngo urajanye ngo baje gutegura ngo izo mishinga zabo sizo mishinga zabo. Ariko buriya reka nze mubwire mutware koko ziriya mishinga kuri kureba zibakinaritse kuri kureba bari guteka urusosi uko bukeye uko bwije buriya mu by'ukuri ukubona nta gihombo turimo. Mbwira mbwiza ukuri. Gere rwose yakubwiye ku byabaye nyokorome wawe ngo ngwiki. Reka nkubwize ukuri nawe mbonaga ariyo ndayagukurikiranye ngwiki ufite abadayimoni. Marume se ngo yagize ati yageze atese ubwo batekaga ibidodoke bagateka ibihaza byose ntaho nabyumvaga. Ese wari uri kumbwira ibintu biri guca mu gutwi kumwe bigahinguka mukunde. Ese mwagiye muragabanya inda. Ariko si byo bintu rukubincurira wari uhari ko ari uko ari amagambo gageregwari. Iyo nda yawe rero izava imbere ije mu mugongo. Ni amagambo gabo, byaba ibyo kwirirwa basabye umuntu bakumva bamuharabika uko biboneye, naho ubundi si byo bintu sogokuru yarabikoraga. Barababaje. Hakararamo ikijumba mu gitondo, bwajya guca nkasanga nacyo cyagiye, Batumye ukabeshera ntekereza imbere. nabi, Ariko batumye Mana ishobora ntekereza byose cyane, we. Batumye nibuka ibya Ariko kera, iriya nduruma nyama, ubwonko. iriya nyama niyo ikubabaje? Ariko iri mu mitsi zanje. Iri mu mitsi zawe se? Iziya mitsi kubatiza telefone ni ibindi bintu. Ah, ntabwo zavuye se? Ariko uri kurinda wagira amerwe wagiye kubagira ngo uri kurinda wagira amerwe, uri mu gahe koko, eh? Ingurube ingana kuri ihagaze mu ryitanu, nyibagire kuyirya? Ngaho yigurisha uguremo inyama rero nawe uteke urye. Gere rwarakurusha ibintu, gere rwarakurusha kubaho neza. Nje ikintu kimbabaje ni ukuntu bafata ikintu, iyi telefone yanjye, akaba ariyo babonesha ziriya nyama, akaba bazinyimyeho. Nicyo kintu kugeza ubu ngubu kiri kumbabaza, kiri kundya mu maramara gagengenutse. Ahubwo reka nkumenere n'ibanga: niba ushaka no kurara, uje kurarayo, barateka n'amafi. Ndararayo. Uje kurarayo nyine. Uburyo mvuyeyo ni njubuzi, urukumva? Bariya nta nubwo baguha amazi, ahubwo bagamena. Ni ukubaho nk'abazungu. Aya ni kuri, ni byiza pe, nabikunze. Dore ubundi Imana ishoboza iriya gahunda Buretse icemo gato. gusa. Ariko inzu nayibonye, sibyo? Wayibonye ahagana? Ino ntabwo bisaba ngo ni ukurya ari uko wakoze, niyo utakora warya. Ariko ngo wari wariye pe? Ubu. Wavuye muri guriye? Ntari nahaze. Ubuzi buri wagira ngo arusheho. Uzi ubigenza, nzongera kurira se? Turi mu kwa kabiri, mu kwa gatandatu kwa guriya mwaka, kubera akazi kenshi buranirwaga mu kazi. Ntabwo saha urisanga ni karibu. Urahirwa pe. Ukeneye kurya uraryaga, nta mbese wumve ko wisanzuye. Ugira umugore se? Umugore ni rwose urye, niko sha, aha ino hose ni nko mu rugo. Ufite umugore? Aha ni nko mu rugo. Ufite umudamu? Ni ukwisanga. Niko ufite umudamu? Baba mufite abaragowe cyakora. Murakoze. Ino ni ubu buzima twiberagaho, ni ukwirira. Nawe urabona ko urareba, urabona ukuntu dusa nose. Ubu wandeba ko ukanyetera mu Kuba ibintu urabiherukaga kera kera cyane. Reba aka kabiri kanjye, ukimara kunkubita amaso wabona ko nariye ikijumba. Oya, uranarya pe. Nariye impungure se, nariye amateke se? Ewe, urarya pe. Ni ukurya utuntu tuzima, dore ibitera imbaraga. Ubu ngwaha. Risagagure. Ubwo. Ego mama, mwakoze pe. Tom, nawe babwire bagure. Dore aka gahungu kukabona gutya, aka ninjye wakareze. Koko se? Ninjye wakareze. Kaka kabiri uri kubona gafite, niyo hatabanje ntaba yaramutubuye se. Niho mugira urukundo pe. Aba yarapfuye. Ni byiza, ni ukuri, Imana izaguha umugisha. Dore ubu abantu bino baranyubahaga utandeba gutya. Ubu ngiraga amapetino nose aho twagendaga turanyurana, ntiwabonaga ko bakigera basigaye kuvuga ngo Rusiya? Nose wari uzi ngo Rusiya ni uwuhe? Uwo Rusiya ni nje. Dore aba bose ni nje ubatunze. Congratulation, ni uko. Ni ukuri pe. Dore uyu nanjye ku muryango muri batisimu, ngeze ku kiliziya baranyanga da, ngo nsa nabi wa muntu koko, ubu bavuga ngo nsa nabi. Ngari wambaye izo bote. Zari zikiri nshasha, zikirimo. Nyiremo. Rusi wisagaguye. Eh? Ugerayo amaraso gatagutarukira. Amaraso? Ihangane. Amaraso si ubwo gahanda. Nambika hano ngaho ibyo biryo. Kandi ari ibyo bampaye. Shira hasi, shira hasi wangegeraho n'iryo vide rirambika hano hasi. Wambwawe, wampereri wowe, hano uhafite umukozi wo kugutekera, eh? Kandi nje nari ndi mu kazi. Si imbécile we, kimeze nk'umucongo go mwiruko, ufite imisatsi zitabagoye nk'agahungabuye. Ese hari abandi nenda saba uburenganzira? Rusi, wariye? Nariye hehe? Nariye. Wariye? Sibwo, ariko sinariye wa mukobwa, ntariko ndi kugera kuko hari ikintu nari nashira ku munwa mw'abantu. Ariko si ngaho mbabarira nawe, wenda uruciraho nyine, sibyo? Hatagira wenda n'umuntu bavunira hano umugongo, bakagira ngo wenda ni ibindi bintu. Nariye hehe? Se kandi. Kuko ibi bintu wowe ukoze ni ibi. Ibiki, musore? Abantu b'inaha urabazi. Sura muhungu ntiyitwa Rusiya, siko n'umusore uri kumuhamagara. Umuntu wo kuja mu bantu se? Ese niki kijya mbere hano? Iyo ni iyanjye, iyo ni yari afite mu mufuka. Nde wari ufite mu mufuka ifurusheti? Ese uriya muhungu muremure avuye hano. Kubwo nk'ubu ibi bintu ubukoze bubu ni ibi. Ese ubwo nkoze iki? Nari kumwima koko? Buriya nta n'umuntu. Bite se bw'umuti? Fata, komeza ugerageze. Ese ntabwo nsobanukiwe pe. Gize kikarangiza, buriya uriyo mufata, iriya ni ingegera yo ku gasozi. Ari ibibazo. Kwiba gusa se? Ko ndabona gasore umusore mukuru ufite n'ubwenge ahubwo. Rega uriya ni wabo baranamuteze, baravuga bati kizagwe ku gasozi kiri kwangara. Ntubonye umufuka yari ari kubungana? Guriya rero ubwo umwatsi yanasara no gusara. Nta kazi agira inaha se? Akagirira agaheze. Gerageza ariko nawe Wenda dusangire, nta kibazo. Oya, ni ibyawe. Njye se wamubonye ko ntarya na byinshi, ubu ndahaza nta. Oya, wihaga. Inaha rero turajyaga tukajya inaha, ntaho twinemfaguzwaga. Komeza ugerageze. Imana we, muri abantu beza rwose. Si akandi kavide mwagahaye nde? Shami niwe twari dutatu ntapfundiye kamwe se ariko teguye hasi. Rekera gutekereza cyane, mise mbyibuka. Waba igiye hehe? Yanyuze aha. None se ishahu wagize ngo birebire? Ariko ntacyo, nta kundi, ureke ubona. Ko bitangiye kunshanga se kandi, ese uyu musore ko nari mwiringiye, ariko nari umusherisheri mwiza uri bumbonere inzu, abaye umujura ate kandi? Nawe kunywa n'ahantu heza, ni ukuri pe, ahantu heza rwose. Umupfundure urundi. Oya, bitware mwange, tware nahaze kandi mwakoze cyane, sibyo? Nuru. Rero utware nako, nta kibazo, nahaze, mwakoze, muri abantu beza. Imana we, cyandenze pe, ni ubwa mbere mu mateka yanjye mbonye abantu beza nk'aba pe. Si ibintu bitakibaho, ahubwo biheruka kera kera cyane cyane zamani. Umuntu ntakuzi, ni ubwa mbere akubonye, ni karibu, urya nta kibazo. Hano haba izuba ryinshi pe. Ngwino we. Sindabamagaye kandi. Hello, oui, umva nageze, ndakuvugisha. Buriya rero Sawa. ntabwo nari Nawe nzi nta ko kibazo, don't worry. Mbese uwo muhungu ntabwo yako ya. Reka da. Neza. Ufashe hose. Noya, nta kibazo hariya. Umeze ute? Meze neza shu, twicarane. Nari mukomereye. Mba turakomeye, nta kibazo. Mwebwe? Natwe turi aho. Nari muri aho. Wagira ngo wakoze urugendo rurerure. Ni uguhagarara ku izuba cyane. Ese byaye muko? Mukomere cyane, muzehe. Makuru ki? Ni meza, ni meza. Murakozwe. Yego. Akuzwi iteka. Uri uwahe? Mbaho iwacu ni i Kigali. Ngo iwanyu ni he? Ni i Kigali. Kigali cya hehe? Kigali. Ese Kabuga. nawe uri uw'i Kigali? Niko nari mfite akaraka inaha, nkavuga nti reka nshake. None waje hano kwenda iki? Uri gushaka nde? Mbaho nta muntu nshaka, urebye nuko nari ngize ngo. Ntabwo wavuga utari kurandagaye muko. Uvuze utari kunubwira, ntabwo abantu bakumva. Muze uracyari wa wundi. Ye? Ni umunyarwenya rwose. Ngo waje gushaka nde, nibyo ndi kukubaza. Mbaho muri make. Muri make? Muri make ndimo nkubwira, naturutse i Kigali, nari mfite hano akazi kuri ino hopitali yo muri uyu mudugudu wanjye, akagari, then. Ndavuga nti reka nza nshaka inzu mbe inaha. Ubwo rero ni ukuntu isanzwe inaha na hano muri rusange. Aha si niho waje gushaka inzu? Ndi gushakisha, mbo ntabwo nzi ko muyifitiye, gusa nibwo nayibona hano wasi mwanandangira nta kibazo. Ngo iki? Muze yakurangira n'umukomisiyoneri da. Nubwo n'umuntu w'umusaza uhamenyereye. Ese umuntu ukugejeje aha ubundi ninde? Naho hano hantu hari izuba ryinshi. Wumva nibajije ahangaha hahindutse muri Kenya, kariho numvishe bavuga ngo haba izuba. Sinzi ko nzashobora samburage. Ukuntu mwamenyereye kugenda n'amamoto i Kigali. I Kigali byonyine mana. Noneho nanze ukuntu hano hantu nta n'ibikorwa remezo bihari. Nta kagendo na kamwe kuri kaburimbo. None uretse no kugera kuri kaburimbo, mbaza ngo ngewe uturutseyo ngeze hano byagenze gute? Sha umva umutima wari warurohoye. Nyine ukuntu umuntu abura ukuntu yabigenza basi ngo asabe bamuhindurire location. Oya, ariko rero buriya kuva mu miteto iyo wabonye akazi ubwo mukubahiriza ahantu heza we. Kusubu kuko unakoraga n'ahantu heza. Yewe kabe muzehe. Nta rwose ntabwo hano ariho hari amazu yo gukodesha. Mbabe dutahe. Taha. Mbabe dutahe rwose. Okay, nagiye. Igendere. Hari utubaga turi mu nzu. Ngwino taha. Ngwino. Muzehe. Oya ngwino taha. Bye. Muzehe, excuse me. Hari utubaga turi. Ngo ndasuze njyewe. Oya muzehe arakubwiye ngo mwihanganire. Byose byitwa umusuzi. Muzehe uracyari uwa kera noneho. Uvuze ngo iki? Hari utubaga turi twanjye turimo inside. Reka ngo ubushyuhe bumeze nabi. Tubage mu inside. Utubaga twanjye turimo. Taha zamuka. Bafasha hari ku munsi. Arimo kukubwira hari igikapu cye yaje ahetse bamubikiye hano mu nzu. Igikapu si ariko se nk'umuntu wakuzanye aha ngaha koko. Arakuzanye. Oya nta mahane agira, ntubifate nk'ibintu bikaze. Ni umufamiliya tu, ariko ni umuntu ukunda ibintu bya joka. Yego. Okay. Dorana. Excuse me. Harimo amashini muzehe. Hanyuma hari n'ikindi cya shokora nicyo kiri hano gutya kuko. Igiki? Iki igikapu. Si wari ubizanye kubitumbika mw'iyi nzu aha ni sitoke. Muraza kunyihangana. Muraza kunyihangana. Ni mu bubiko bw'iwanyu. Twe yubatse hano inzu sinubwo ntamuzi. Sha turamenyanye rero ntabwo wagenda nafasha nimero z'umuganga wamenya ashaka kurwara. Maga amacuha se. Dorana. Ngazamuka. Zamuka. We zamuka ibyo ngibyo urabire. Kamaka nimero. Nibitaguhaye. Ni nimero ziwe. Umuntu urazimaze iki? Warutunga nimero z'abantu bazima. Yuhuye n'umuntu. Zamuka. Umva ni umuganga. Utandumira umushitsi. Genda. Toka. Muzehe sa merci. Genda. Genda. Sira. Ego ko ntabwo nakubonye. Mwirirwe muzehe. Shu sawa nakubonye. Ubwo buzutu wabuze umwenda gugukweye muko. Muzehe sawa icuruzwa n'ubusa. Kugenda uratera abantu mwako. Komera rata. Ni umunyakigali. Umbasi rero cya mwana wanje. Yo ngize nte nkwakije iki sha. Bo. Waza ugakarabira intoki mu nzu. Muze ntiwigore rwose. Uvya abantu bina birwa bameze nk'imiruko. Hari uwabonanye kugukarabiza ukabona bari kurindi muka. Oya humura nta kibazo. Yewe. Ikibazo we gusa. Icyambere nuko nashyitse hano amahoro kandi ndishimye twe tumaze duherukanye ukiri mutoya we. None wagira ngo uryaga igiheri data. Ntawagutandukanya n'ingurube yariye neza. Yego. Niyo umuntu yishimye arabyibuha. Kunezerwa nibyo byiza. Impamvu hano uru rugo rwanjye rero wahoraga tumeze nk'imikenganya nk'imiruku nk'imihobo, hari umwana ntawamenya hano umukuru n'umutoya. Ariko ndabona ngiye mu maso waratoshye noneho ntabwo ari nka cya gihe. Ari kugira ngo hari inzu cy'agashogoro. Turi mu gashogoro. Imyaka irenze. Ayiwe. Torero. Ahantu nari makumbuye pe. Mbega umusaza ntajya ahinduka. Aracyari ibikabyo original umva numiwe. Ubwo simwa uvuye wahoze he? Wageze hasi ahubwo jyana. Wageze ahajyana. Sinari nakubwe ko ngiye kuzana umushitsi. Uvuye he? Ego kubyarangiye rero byose bitunganye bija mu mujo nkuko twari turi kubitekereza. Ahubwo mvuye kongera izasize ngeze K'uyu mugore w'iruguru w'ikiyobe ura witukuje. Madarina kata Margarita yamuza kije wa wundi usa n'inyama y'inyoni ego ko Nawe rero ubwo nyirapfa inoti. Nyirapfa rero yashinze nawe akaduka ntigashashe. Ubwo ahandi hose nari nazengurutse nababaza icyo mbabajije bakambwira ati siko yafashe hano ideni. Ubwo wagiye kwa Secu? Ka wagiye kwa Semuharasi? Kanagiye kugukura uwo witukuje. Nyine kuko uramenya nawe yambwiye ngo umurimo ideni. Yego baranabo rero nafashe y'ibiro 2 by'ifu ya kawunga. Ubwo rero nagerageje ndavuga inureka ndebe ukuntu nakweranja kubera izari zihari yarazimaze, ndavuga inureka nje kuzana izindi. Ubwo rero ngezeyo kwa Nyirapfa arambwira ati nje rero nsabe ahubwo umbwirire siko ko nitwongera guhura tuzakizwa nuko umwe azajana undi mu nkiko. Ubwo rero kubera se ubwo busa bw'ideni kandi nagiye gushaka intuza. Nari nagiye gushaka intuza ko n'iryo deni naryo niryo ritumye atangira. Umva se fata isahani none se ahubwo kankubaza amajije kujya akamara no kunywa ubwo turakomeza kumwakiriza turamwakiriza amazi nduri yakanywa mushitsi nyine ngiye kumukarabya intoki mutahurira. Wagize ngo bikokora yabaye nkuratindayo ndakata bikokora maze ariko ndabigena gitumye sinka nsanze yicaye ntegereje sinamenya ngo cagiye umudugudugu bakamimihika kwa muserebanya ngo ni Rusiya. Cokoza reka nkubwire ukuri nuko wenda umuntu nta hantu nyine ibibaga byahagize k'ibiryo bose uko bakabaye uko ari batatu bicaye ku mbabura bose umwe hirya undi hino undi hirya bose bataritse amaguru ku mbaburama. Niba rero ngo babagara ngo bari gucungana ngo umwe ngo atayikoramo ngo niko nabonye bari kuvuga bari gucungana ahubwo barayica. Wowe rero wabonye bike? Ega nje nagezeyo. Weho haragaye ubwo wabonye ibintu akangasha bafite umururumba bafite indanyagasa. Dore ukuntu byagenze. Afite rwa ruhungu rwe rw'urusore ruresha hano ho rungana hano hose. Wabona rufite ririya bondo ringana kuri yasuga gatekereza ngo ririya bondo rijagamo ibiki. Ruryaga nk'urwicariye umwobo. Ubwo nahageze uruganya rwa mbere abararuturikije geregwari rukiri rubisi. Ariko bari babishashe babidanduye nakangarisha maze ntekereza. Kiriya gihungu cyo se wavuga ko cyari kiri kurya inyama mbisi. Reka da. Ni ntakabona dore yanagaga muziko akabirindura rimwe ime. Ariko bura nta kuntu twabarega kuva ariko tubibahesheje tubazamuye mu ntera tukabarega tuti dore izi bibiryo byose babikuye mu bintu byacu bakoresheje. Ubwo no mutima mube no kure kw'Imana waje kubarega uri kubarega uri kubashinja iki babakwibye banyimye si ibyabo baturebye mu bwonko. Uziko bageregwari kera barogaga. Oya iby'amagambo go kuvuga ngo umuntu ararogaga nta muntu batavuga ngo uburozi nje ico namaze kubona wagira ngo hari naba ni ibintu abantu bishizemo bataroga. Si iyi shati yanje nuko nguko yari imeze uri itahiye reba hano inyuma ihishijwe n'iki yahishijwe n'iki se nta hari bayitwitse bayikuye he bayikuye hehe se ntaho nafashe nkuko nguko ngiye guterura isafuriya yabo bari bamwe ngo baterure isafuriya ngo baramba narangiza no kuyibaterura ndi kubirindira isafuriya ngo akaba wewe uri guterura isafuriya wahoze yose erega nta nakubwiye hoya ngaho zibare bazungu ubwo ngereyo nta bindi byanje byo kuvuga ngo hari akaryoshe nyine nanje erega nanje ndi umuntu nsanze uvuyeyo cyangwa ugezeyo mvuye. Njyewe nagezeyo mbere nyine umva nje nagezeyo mbere ubundi ndavuga nti muzehe mwana wa mama twarabanye nsabe naramukikiye urabizi ndi umwe mu bantu bamwise n'amazina kugira yitwe dogiteri Nsabe ninje wabigize mu ruhare mba ndicaye nicarana yemwe nande nabikokora. Ubwo nanjye ndi kubabwira nti reka mbafashe imirimo sinzi ukuntu nagiye kumva numva inkoni irashiriye uzi n'ukuntu hano mu rugo mbigenzaga ndavuga nti reka niyeranje inkoni reke kugira gute inkoni reke gushiriye yego mba ndayiteruye mu kuyiterura ishati yanje saha yabigendeyemo kabyarawe inyiturano dore baje baravuga ati ndaranyoboto barakwirukana. Ariko warore kunyiharaho nyagasani. Nagiye kubona nkabona araje. Yagarutse se? Nzi twahuye kare aje hano namubwira imbabare usubirayo, ntabwo ugu munsi turaba gusurwa. Yongeye kuza hano se? Nje nagiye gusohoka, sinzi ukuntu naje kwihugika mu nzu nanjye ndi kwirira, ko nari nshaka kurira mu maso y'umukiriya, ntabyo ntaho nari nshaka ngo umushitsi abibone nyine. Noneho uwuhe mushyitsi? Umushitsi wari wateganirijwe uru rugo ugu munsi, nja kubona Aje si kandi ko inzira yituyemo. Siko tuje mwataratse mwamuboneye. Yageze hano yaje kare. Kare uwuhe? Uzi nta mukobwa unyuzeho yicaye aho ari ahandi. Ariko Bikira Mariya, iki gikorwa nsanze hano mu mbuga nuriya se? None zi ni uwuhe? Uwo nzanye. Uwuzanye si ntari wowe, uwo nguwo uwo waje mbere. Ego ko nusi uwo nzanye ahuriye na Si wowe wundi wari wavuze ngo wageze ku Kakiyagara. Sibakarindagire kandi umushyitsi ndabira bikokora igenda mutumiye. Reka da, ntabwo iyi ngo yigeze agerayo, ngo nsanze yantegereje yakakaye yicaye hano hanze. Ningize mukarabye intoki akore mutuye. Utuhe? Ashaka kujya inshuro ibiri kuko yaba ari igisambo. Inshuro ibiri siziye. Ntumbwe ngo cya gikorwa nsanze hano mwakimpereye ibiryo. Umva n'abaheregeta mwese. Ushatse kuvuga ko? Kuvuga iki? Muzi umushyitsi. Ego. Iki gikorwa sinsanze aha nicyo si ariko data we biraba ibyo ntibiba amaraso ku izina ry'Imana. Niko niba si niko Muraho neza. Mwiriwe. Komera. Turashima. Mwese ubwo ni ubuhe? Ye? Habaye iki ko mutunguwe? Mwese ubwo ushatse kumbwira ko ari inde wibeshera? Kukibesha ibiki? Ndi kukubaza umushitsi waje ni uwuhe? Yaje ari umushitsi arajya mwitaho. Arihe? Muzera ikintu muri kumisha? Mana ya wazapfa wenda nkava kwiyisira bikarangira. Kubwubwo ari nje waba wibeshe. Ninde waje hano ukamumpera ibiryo akabitutira? Bikokora yazanye umunanga. Ari heye? Bikokora we? Ye. Hano nye. Yashuka mu gahuyu karindagira. Vai hano. Ngwino hano. Umuntu wazanye hano ari hehe? Bwira, ninde wazanye hano? Muze wimukuri. Ubuhe? Ngoro umwe ngo njukuze. Ari hehe nyine? Wanyuze he? Ari hehe? Nsoba agiye. Umwana muze yihangane. Nari musiganye na Nsobe hano ngo. Ariko bikoko ushatse kuvuga ko atari wazanye umukobwa hanga ukavuga ngo niwe mushitsi. Si wowe mwari muntu. Ubona gutumya ninde? Nunaza. Ari hehe? Si yari hano ngaho. Mana yanjye. Si we, uru ni urugo nubakiye hejuru y'abazimu. Wambwa ngo koko ubu buzima iherezo ryanje ni irihe mwokagira Imana? Namwe mwabantu ubu nzagarukiriza hehe kubaho kwanyu? Muze yihangane buriya mwamutumye ku muntu. Ibiryo namusige biri hehe? Ibiryo twe twateguriye umushitsi. Kandi nzabe namuzanye akabimuha. Ngiki nsanga. Zanzonge zose niwe wazi nari nagize ngo. Na bya biryo na zanyama. Byose ubwo nabikokora nari ngize ngo uwo yazanye nyine ni ayiwe.